turi gusangira ambira ngo ngiye kukwiyereka mwana wanje uzaje umvuga warambonye umpamyunzi ndavuga ati amena igiye kumpa kazi nibifaranga nzaje nyivuga nanje fita kazi kaza nibifaranga sinamenya rero kunyereka ku Imana ibyari byo naho byari bikazi aho nari ntuye muri yo karitsiye ngiye kumva numva abantu baraje barakomanga cyangwa ariko Imana ari maze iminsi imbwenge igiye kunyereka sindenze gato numva nanone aragarutse mbagejeje ruguru y'inzu ngo wafatiye umwana ku ngufu ndavuga ati karabaye ibi ni ibiki noneho abaturage baba barahagurutse ati wibeshyera murokore wacu tujya ku murenge tugiye kwishinganisha abaturage bati atazana kubeshyera tugende ujye kwishinganisha tugiyeze ku murenge n'ukuri kw'Imana ngiye kwisinganisha ngezeho bwari bwije ngo na opeje hari barambwira ngo ne no burimo hariya mu gitondo turekurekure rero ubundi baravuga ngo utaranigwa garamye agira ngo ijuru riri hafi iki cyaha cya viole ntavo kakigira uburana n'itegeko nta nubwo uburana nuwo mwafa nuwafashwe ku ngufu hari amategeko murenge mwana kwa muganga dose nanjye parike diregite parike niwe mubushinja cyaharya mu rukiko ndavuga ati kandi ibitirika yaya ikigerageza Imana ishaka kwigaragarizamo ibitirika nta nubwo inarara akazi cyo giye gakorwa neza nanga batanga buhamya abandenganura bamperekeje ku murenge bahagera sukuzuza dosesari ki uzuza ibyo bavuga babyandika nanjye nisobanura bandika ariko parike byu babigeze mu rukiko nye baba we hari iminsi bita 30 rero muyikinisha mutayizi ninjiranye bibiri ya muri gereza muri station ya polisi ninjirana bibiri ninjiranye bibiri yamba nkubitanye na konsi ahita kubaza ngo barakubeshyera kuziri umuntu wese winjiye simbifurije kugerayo ariko umuntu winjiye yo bamwakirije ijambo rivuga ngo barakubeshyera ko wakoze iki ndavuga ati barambeshyera ko nafashe umwana ku ngufu abandi ngo ni bya birokore na bibiri ya byabo bantu bahita banyita izina murokore viole Hallelujah, hallelujah. Muzamure ibiganza turamukanye. Hallelujah, hallelujah. Imana iduhane umugisha mwinshi twese dufate biriya dusoma ijambo ry'Imana, twumva icyo Uwiteka avugana natwe mu ijambo ryiwe. Turasoma igitabo cyiswe ibyakozwe n'intumwa. Numvishe umusa icyo ashaka ko twongera tukaganiraho igice cya 27, umurongo dusome nta kibazo duhereye ku murongo wa 42. Na kabiri byakozwe n'intumwa igice cya 47 dusome duhereye ku murongo wa 42. Abafite ibirimeze nk'anjye ni ku rupapuro rw'ijana 50 mu isezerano rishya reka dusome. Haranditse ngo abasirikare bashaka kwica imbohe kugira ngo hatagira uwo muri zo woga agacika. Ariko umutware utwara umutware subiremo ari ku mutware utwara umutwe ashatse gukiza Paulo agwabiza imigambi yabo ategeka yuko abazi koga aribo babanza mu mazi kugira ngo abe aribo babanza kugera ku nkombe nabandi nabo bamwe bagenda ku mbaho abandi kubindi bivuye mu nkuge nuko muri ubwo buryo bo nuko muri ubwo buryo bagera ku nkombe bose barakira Imana idufashe cyane amen. Reka twongere tuvuga amazina yacu n'umuco mwiza abaganira ijambo ry'Imana kugira ngo babashe kumenyana nubwo hano tumaze kuba inshuti ariko ntacyo bitwaye kwabaye n'abavandimwe ariko nabonye hari abashyitsi barimo mu bimenyetso bigaragaza ko itorero ryaguka n'abashyitsi nuko baboneka amen. Mujye musenga Imana ibaherinye abashyitsi hano ku rusengero
naho mu rugo urabizi yuko ni Imana yabaguha wayibwira ngo ububaretse Imana kuko ntaho ufite mbicaza ubundi hari icyifuzo mu rugo tudasengera icyifuzo cy'abashyitsi mu rugo nawe ujya gisengera ubwo abo ba muri geto ugasaba ubwo saje akarara wabigenza ute twumvikane aje akakubwira karara wabigenza ute sanga umuntu kubunana agiye gusenga ngo mananga abandi barabasura ngo njyewe ntibasura ubundi se bagusure ubahe iki cyangwa ubaraze ariko hari iby'Imana ikora igihe cy'abashyitsi kikaba kirakingutse Imana iguhaye ibiryo barazi ubishaka utabishaka abashyitsi nabo muri famiye we batangira kukubwira ati uzikuru wo kwa muyomba bana kera kose ako nge ntabwo ndabona niba barabatemye bose bagashira simbi urambwira ati ni wo muri famiye nge nakuyeho kwa papa byahwaniyemo ariko Imana ishimwe ko ngize abana bane urumva hari ngize bane hari igini ryaramwawe ryari rizi ko kwa viye baturangije none ngize bane abakomye amashyi buriya barabyumvisha nge sinsura ntawe njya kwereka umwana nigeze mbabwira ko hari bikomere bikira n'ibidakira bidakira umwuka wera araza akakwigisha kubana nabyo nge ubu nta meri ifite ubu wowe ujye uhamagara ngoma nge nakuya ma ugaza ndabibwira nti ubwo rero wowe umufite ujye umugurira igitenge buri kwezi nuyabone umutetesha kuko twe twakuye abo twabuze abo dutetesha ariko ubu ni bizi iki mukunda ababyeyi banyu sibyo mubiteho mwebwe mukibafite kuko twe twakuyeho dukenera abo twita ngo papa pa kandi wowe ubujye uhamagara ngo pa yewe mbega ukuntu byaba biryoshye papa pa kandi ubu mwana wanjye ntazigera amenya nyirakuru nta na sekuru mfite shangazi wa papa wasigaye mwita mama namwita nyogokuru namwita shangazi mu buryo bwo kwivura ibikomere ariko niyo namwita mama ntago ari mama ni shangazi ariko nanjye musura uko nshoboye arakuze ari mu myaka 70 arwara asima n'umutima ariko Imana iramurinda kugira ngo akomeze abone iterambere rya kisenge neza ke kuko hari iki Imana yavuganye nawe ariko haleluya abo twabanye ubushize twaganiriye ku mwuka wera nka maneko maneko rero umwuka wera yari yaramwongoreye katazapfa atabonye abuzukuru kandi waracyaba ibyaro nabyo kwifubika nyine uwo mupira namubone niwo yambara kandi umuntu wasima muzi kuko ikirere gihinduka niko n'ubuzima buhinduka ariko bwahinduka nta ni poma afite mbese cyangwa yarashizemo umuti maneko araza akarinda amagara ye kugira ngo abone na kashami kazavuke ejo bundi kavutse rero dufite umwuka wera nka maneko
mani wa umugisha mwinshi ababyeyi banyu mubakomereho mureke kubatera ibikomere no kubakomeretsa byibuze uje umuhamagara nka rimwe mu mezi atatu uri kumuhamagara ko kumuhamagara buri cyumweru byarakunaniye nongiye ukundi kwezi urumva hari ico bitwaye ari kumuhamagare agusura Kigali yaragutetesheje gukoresha dede bigishoboka akunombera ikijumba guhoreza amatara yaguha none ubakazi kabaye kenshi ntukimwibuka abantu bibagiwe mu rugo batajya kureba ababyeyi babo icya kenese kumwohereza kuri mobile money akeneye no kukubona keneye no kugira gute kukubona gerageza mu kazi kenshi ufite uje gusura mama wawe kandi nawe mahirwe kuri weho uziko nta mwana ukuri imbere y'umubyeyi we nubwo nawe ugeza buzu kuri wigeze imbere ya mama wawe ubona ashaka kugukurura matama nawe unyumvire ubu ngese mufite wankurura matama ariko haracyari ibyiringire ikinezeza nuko nitugera mu ijuru tuzamenyana haleluya ijuru munsi tuzarigeramo tuzamenyana nzareba bashiki banje mbamenye mfite gashiki kanje na karumuna kanje bishe nabi babateye amabuye babishe nabi neramwe zabishe nabi ntago bigeze bakubita ubuhiri mu mutwe ngo bayite bapfa hano ubwo bakubisipanga ngo bayite bapfa baravuze ngo izi nzoka muzicisha amabuye inzoka zicishwa amabuye kuko nizikura zizabarya barumuna banje abarundaho ibirundo by'amabuye babateye amabuye gashiki kanje cyo gikari gafite imyaka itandatu kapfuye kavuga ngo mutubabarire nago turi inzoka nidukura nago tuzabarye bashiramo umwuka ningera mu ijuru mpalanira gukiranuka mpalanira gukorera ijuru kugira ngo nzarebe bashiki banjye nzarebe na murumuna ke nibambona nabo bazanezerwa ko gala frere wabo yanesheje isi akabatabarutse ama muhumure nitugera mu ijuru tuzagira gute tuzamenya mu bintu binezeza nuko tuzahumurizanya ariko haleluya iki gitaramo uko turi muba musirimba n'umwakizemo 7 wa mugani wanyu nitugera mu ijuru tuzibutsanya bino bihe ariko haleluya nitugera mu ijuru ibi bihe tuzabyibutsa ni naha yanzu abantu ba wa mujena ari hehe iyi timu ya sari hano nimwe muzasirimba ho nange uwo munsi nzataruka muri icyo gitaramo kuri sente niwe uzaburi seven ari seven ariko kandi iyo naje hano mpita mbona imigisa ndimo nzana umuntu aramamagaye ngo nce hariya kwarwaho amahari amakekayora hari amarangi azasigwa ubwo rero urumva muyobozi kwarangaye nimara kwigisha uranyemerera mite nchafu nje kwitorera amarangi iyo naje hano hari ibintu by'ibirinye bita bifunga mutunga ibiganza uriya mudamu mubwenge imana imuhe umugisha numvisha ari umudamu sindamubona yamamagara arambwira ngo amarangi uzasiga ni ayahe ndamubwira ati sinzi kuyasoma ariko barayanyandikiye muri dovi arambwira ngo kanyereze kuri WhatsApp mpita nkamusunikira arangije ahita anyandikira ngo ni ayahe mabara uzasiga
Namubwiye ati nundusha amabara sinzi kuyavuga ariko nimba mari ndajya nkwereka ngo nayangaye ko sinzi kuyavuga. Arambwira ati rero mu bushobozi bwanjye nanjye ndaguhamo kimwe cya kabiri kindi kimwe cya kabiri Imana iracinze rukibone. None mitamubwira ngo ukorera hehe hari ibintu mbese nawe ubaza wihuse umenye ko amavuta y'umugabo namuraye hehe none se ubwo watinza mukajya yesh ahita ambwira ngo kwa rwahamura hazi muri rinye ntayoberwa rero kuyo kwa rwahamura urumva sinayoberwa na nange mvuye ibyaro vuba ahita ambwira ngo hari amakeka yari menshi ahari uze tubonane mutumbwira ati nange ngiye kwigisha mu giporoso ahantu hitwa Kaluva. Ubwo rero niyo mpamvu muzasirimba uwo munsi abapene mube muretse abapene bazabyinka ikinimba natwe dusirimbe curu tutaruke amen mane baho umugisha mwishi mbanezerewe umunezero wanje ubundenze bibari byinshi nakavuze muri ngiye muri aka kanya shime imana ariko mureke tuganire ku ijambo ry'Imana. Imana igira neza, Imana ihindura amateka, Imana iratabara. Nta kindi kandi Imana ibikorera ni ukugira ngo nawe usubizwemo imbaraga. Hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo ibya Yesu ni hehe, ni ku murongo. Uko mvaho nawe uri muraza, nuzi uko avaho ubwo nawe uri muraza. Kana kuko yigiraho nawe uba wigira imbere, ahubwo data akomeza abikore kugira ngo twese twigire imbere. Kandi si ukwigira imbere tugwa, ahubwo turigira imbere tugana mu bwami bwo mu ijuru. Haleluya. Kuko iyo aduhamagaye niyo kwizerwa, tuyifitiye icyizere izadushoboza turangize n'uru rugendo amahoro, dukomere kandi dukomezanye mu by'uru rugendo mu izina rya Yesu. Amen. Dusomye inkuru z'uyu mugabo witwa Pawulo muri iki gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Ubundi ni igitabo gifite amateka y'abantu babiri cyangwa se inkuru zigeze kuri eshatu. Inkuru ya mbere ni izamuka ry'umwami wacu Yesu Kristo ajya mu ijuru. Ariko reka mbabwire mbere yuko nkomeza, bariya bigishwa baherekeje Yesu bahuye n'akaga. Reka mbabwire, barakubititse. Uziko imyaka itatu bamaranye ari mu murimo w'ivuga butumwa ategura ministeri ziwe. Bari bazi yuko misiyo yamuzanye ari ukuza gukuraho ingoma y'Abaroma akima, barangiza bakaba ibisonga byiwe, bakaba ibyegera bye, bakagabana za ministeri. Noneho ubwo bashiduka, ariko haleluya haleluya, bashiduka yishwe, nyuma yo kwicwa baheranwa n'agahinda, nyuma yo guheranwa n'agahinda arazuka, hanyuma yo kuzuka basubizwamo morali. Baravuga ngo nubwo yari yarishwe ariko arazutse, ngo abiyereka mu buryo bwose. Nusoma mu gice cya mbere cy'iki gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, abiyereka mu buryo bwose bw'ibimenyetso mu minsi 40, ngo baramuherekeza ariko batazi gahunda y'uwo munsi. Bari bazi ko hari ikindi kimenyetso agiye kubiherekera ku musozi, cyangwa kubiherekera ku musozi, kuko hari n'ibyo yajyaga akora ari uko bazamutse umusozi. Erega n'ubu twaje hano tuba twazamutse umusozi w'amasengesho. Haleluya. Ngo bamuherekeje bageze ku musozi, mu mpinga y'umusozi, atangira kubaganiriza. Abaganiriza babwira ngo nuko bagabo bene data, kandi ubwo niko ari kuva hasi gake gake, nuko bagabo bene data barazamutse ageze nk'ano ku mabati. Arababwira ngo ibyiza nuko nyenda, ariko icyo mbasabye nuko musubire i Yerusalemu mukaba mu mwanya umwe. Ngo ubwo niko ari kuzamuka yigendera arenga ku bicu. Ndagira ngo utekerereze aba bagabo ubuzima basigayemo. Ubwa mbere yarapfuye, ku bw'amahirwe babona arazutse, none arongeye abacitse bareba. Arababwira ngo uko mumbonye ngiye kandi niko nzagaruka. Mbese asoreza kuri aka kantu kavuga ngo
nubwo ngiye iyarekera nasoreze kukavuga ngo uko mumbonye ngiye niko nzagaruka bari kubivamo natwe kitwicaje hasibiraye ikitwicaza sukwambara neza kitwicaza sukurira indege n'amaviza ikitwicaje ahangaha ntagarukubaka amazu n'amayetaje ikitwicaje nuko umunsi umwe tuzabana n'Imana ariko haleluya ababyumvisha Imana ibaha umugisha ikitwicaje kuko niba ari amazu jya gucuruza wunguke wibucyete ubone amafaranga ujye muri bakuguze baguha amafaranga wubake inzu ibyo by'inzu ni inyongera muri uru rugendo turimo tujya mu ijuru icyabera duharanira nuko isi tuzesiga tukabana n'Imana iteka tukabana n'Imana ariko haleluya ndashaka kuvuga ngaruka kuri ijambo ry'umwuka we kigitabo ni cyo kigiye kugira amazina abiri bongeraho n'irindi rya gatatu bari bagiye kukitanga ibyakozwe na Pawulo ko najya mbatangarize ko Pawulo ni ufitemo ibice byinshi bari bagiye kukita ibyakozwe na Petero Petero afitemo ibice byinshi ariko haleluya haleluya bari bagiye kukita ibyakozwe n'umwuka wera ayo mazina yose uko ari atatu yagomba kukitwa kandi mbabwira n'uwacyanditse ni umugabo witwa Luka yandikira witwa Gatofili yacyanditse kubw'impamvu ebyiri ariko haleluya haleluya ariko ndaneze iki gitabo Luka cyandikira Gatofili zari impamvu ebyiri mpamvu ya mbere abigishwa babanye na Yesu ntabwo bemeraga umugabo witwa Pawulo kuko Pawulo ahamagarwa yahamagawe atumwa ku banyamahanga kandi izi ntumwa uko buzi uyu mwuka wera bari bazi yuko umwuka ari uwabo ijuru ari iry'imiryango yabo icumi n'ibiri ya Isiraheli abazemera guhinduka wa muswani yongenda kandi bari bawufuze bana wanitse nababwiye ko ndi buza ariko mana ushoboze ubutasi nzawibake n'ukuri kw'Imana bawufuze barawanika ndangije ncaho ndiyize nerongeze hano hari abasore bari bari gusirimba uko basirimba mita nkwibuka mbona naho nawanitse n'ukuri kose bawufuze maze n'iminsi nkugendana mu moto ati mufure ndajyo ntongera kuwibakira uretse ko no kuntu bihanagura sindabimenya po amen haleluya haleluya Mani shimwe ni banyemeraga Luka giye kwandika rero Luka naramukunze ngo yagendanaga na Pawulo bundi mu Luka ntago ari umwigishwa muri babandi 12 Luka yari yariganye na Pawulo Imani yamagaye Pawulo areka akazi Pawulo yakoraga areka iby'indonge mwibuka ko yakoraga mu rukiko rw'Abayuda niyo mpamvu yari yarahawe inzandiko zarenganyaga bavuga Kristo ahangari niho mbasobanurire kugira ngo mubyumve hari abavuga ko Pawulo atigeze ashaka Pawulo yari yarashatse afite n'umudamu ziriya mpuguro yazikura izo kugira ngo ukore mu rukiko rw'Abayuda byasabaga kuba wujuje ibintu bibiri ijambo rya mbere kuba wujuje imyaka 30 ijambo rya kabiri kuba wubatse ufite urugo nibwo wabaga wuzuye nibwo ahabwaga akazi mu rukiko rw'Abayuda
yari afite umugore rero yashatse kubera ibicerimani ubu hari abakobwa bategereje abagabo kubera kantu yabona nta kantu ufite akagukuza Adamu yigeze anyataka nanjye mana tuvuye kwandikisha urukiko tugeze gogose nari mfite amvelope na bibiliya njye nagiye kwandikisha urukiko ndi kumwe n'urugo rwanjye rwose amvelope yabaga irimo agapantaro n'ishati na bibiliya yanjye ubundi nagendaga gutya ntari bugaruke kuri ya mwebwe mutarama mwageza saa kumi n'ebyiri saa moya mukabona mwakererewe gutaha njyewe numvaga ahubwo twafatiraga munize n'abaga mwabasozaga njya hehe byabaga tugeze gogose rero sheri wanjye uriya mudamu tubana wanyemeye ahita anyitegereza arabonye bangaruriye senkisi ahita ambaza ngo ariko ubundi sheri ugira konte mpita mvuga ati nababwiye ko sheri atangiye kugwa ati ibazo udafite igisubizo uvuga uhumba ndakubajije ngo ugira konte mpita mvuga ati sheri rero uko mbona imbere yawe ubu ni njye n'umutungo wanjye wose tutambonana ntukimbaze ahita mbwira ngo zana n'izo senkisi mpita nzimuhabana nabwo ndaburara iyo mbimwibukije ahita mpa icyayi ahita ngisa tihanganishe rero Pawulo nawe ariko dushimira Imana kandi mu mutunga ibiganza muvuga ngo Imana imuhe umugisha we muntu wanyemeye ndi saa kintu njye nari nejejwe mu mutima no mu mufuka no ku muryango ahantu hose nari nejejwe ariko amen Yesu ashimwe Pawulo rero yari afite umudamu yari yarashatse ariko amushaka kubera umwanya icya mbere yari afite mwiza wo gukora mu rukiko rwa Kiyuda icya kabiri amukurikiyeho indonke n'ubukeri Pawulo yinjizaga maze gukizwa rero ka kazi karahagarara amaze gukizwa ya mafaranga ntiyarakijijwe yapyetaga na za ruswa yakiraga ntibyari bikiboneka yari umunyamategeko ngo yarize pantateke yarize ibitabo by'amategeko yarigiye ku birenge bya Gamaliyeli ngo iniverisite yari ikomeye yari umunyacyubahiro madamu wa Pawulo ngo Pawulo yari umugabo mugufi ufitwe umutwe wa deforume umeze ukuntu wa sanserike ariko nubwo umutwe waba umeze ukuntu ikofi byimbye ibyo ntago babireba nushaka ubureshya utya apfa kuba kuri konte hari ikiri amaze gukizwa byose biragenda aho niho Pawulo yavuze ngo hari ibyo nirataga hari ibyo nabonaga nk'ibikomeye hari ibyo niyemeranaga hari ibyo nabonaga nk'iby'igiciro ariko iyo mbirebye muri iki gihe mbona mbimeze nk'ibibambwe nabyo byanyitegereza bikabona meze nk'ubambwe mbona bimeze nk'amasi imbere yanjye kubwo kumenya ubutunzi butagira akagero bubonerwa muri Kristo Yesu madamu abonye rero ko byose Pawulo arekuye acaho aramuyoba shimiye madamu utaransize mu gihe byari bikomeye kandi yari kunsiga akagenda yari kuba nk'umuka Pawulo agaca Pawulo ziriya mpugura hugura urugo azi icyo ari cyo uru rukara mu rugendo rwa Pawulo
amaze gukizwa imana ibona yuko ibintu byose Paulo agiye kubihomba iravuga ngo Paulo we ntago nakureka ngo ugende kuko ara uzagera inzara ikakwica ntago nakureka ngo ugende ara uzagera bakagusekura gakomereka ntago nakureka ngo ugende wenyine kuko ari ikijisho nasekuye gihora kininda mama shira kiva minyo ntago nakureka ngo ugende wenyine reka nguheruka mugendane azajya agenda akora ibindi byo mu buzima busanzwe ne wamamaza ubutumwa bwiza Luka ingendo zose Paulo yakoze yabaga ari kumwe na Luka bajya gutikura Paulo Luka akahita yitsima ati niba gutikure ndaza kugupfuka mwana muri uru rugendo dukeneyemo baruka babyumvise Imana ibaho umugisha muri uru rugendo dukeneyemo baruka bagendana natwe kandi Luka ntago umubwira icyo ukeneye we aribwiriza ariko haleluya tanezerewe Luka ntagakeneye kumubwira ngo nkeneye iki we arareba akibwiriza akamenya icyo Paulo akeneye muri iyi minsi Imana yampaye mushiki wanjye muvuga ngo kagira inkuru ubu mfite mushiki wanjye uba i Burayi ariko nakanaga mfite mushiki wanjye uba i Burayi ndamushuhuje ndabiza araza kunkurikira Yesu gurarake kutabaye mushiki wanje nkunze Burya isura zose nazaga hano niyambariraga umukanda rumeze nk'umushu kandi ubwo nabwo nari nzamutse mu ntera ubundi hari imikandara igura igihumbi murayizi cyangwa icyabiri baguhenze ariko gogose kuko tuzo tuyirangurira ni igihumbi cyangwa wisa ni umukandara uvunikira aho ufungira cuka buri isi yasije ukayitukura kongera ukambara uhungi ubwo nari nzamutse mu ntera 800 uyituhindurira gogose ukayitukubita mundu ukayitutarasa ukajya kubuvuga Nana Imana ihindura rije ejo bundi 2021 mba mpuye n'abamasayi mitanguru wa masayi noneho muremure burya nawe uzenguruke nkayita muhinira kukinyuma siki ajya kwivugira Yesu kuba uwiteka iyo bifatanyije no kugira umutima unyuzwe havana inyungu Yesu ngane kujya kugura umukandara wa 15 ngo Arerere harimo ibiro 80 by'ibirayi abasore banje nakuye ku mihanda bakarya Ejo bundi nakwezi kurashira ndabwiriza niyambara ishati mushiki wanjye aritegereza arangije aranyandikira ngo watubwirije neza ndamusubiza ati amena nanjye numva ndafashijwe wari wambaye neza ati amena numva nangiye mu mwuka ati rika ikibazo umukandara wagira ngo ni urutambi rw'itara yebabo we uzikari kandi ubwo nenzi ko nari narabahaye Neno nibwo nahise mwitegereza we koko mbona ni dadi Neno kuvuga ngo amena birananira mitavuga ati yego ahita mbwira ngo genda anyoherereza ibiceri nureba nyine urabona we udakuriye kuwambara ariko kuri njye ubu ndumva nambaye nk'imwe yaba ministre angurira ibiri ingahe ubu mfite n'umukara niwe nambayira nibagiwe nambaye wa shokora mfite n'umukara hano wambwiye ngo nkunda gutanga ubuhamya ndabutanga n'ejo bundi nzaza nanga ubundi ikizakubwira kuri kumwe n'Imana nuko buri munsi gukorera gashya muri uyu wa gatatu Imana igukorera gashya
muri uyu wa gatatu Imana ibakorera iki nubona nta gashyi uherutse ugize usirimbe cyane urebe ko yagukorera gashyi kandi guheruka udakeneye kumubwira ibyo ukeneye iguheruka ugira ihishurirwa amen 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 imana iguheruka kandi utagira ngo yayiguze ntafite amakuru mana yabimbwiye 97 bari imyaka irimo nta kwezi kurashira nibwo mbonye imikandara ibiri z'icyari none wowe ukijijwe ejo bundi ngo byatinze gusohora twe twarakanuye turanahunyiza tongera turakanura turacyana tegereje hari n'ibitaraza niyo mpamvu dutanga ubuhamya tuba twibutsa aho yabivuye kwa turi mu butayi turi gusenga 97 yero n'umusore 2007 nako turimo dusenga numva umuntu w'Imana atangiye gusenga umwuka atangira gutanga ibyifuzo by'abantu bicaye muri iryo shamba ari gusengera numva atangiye avuga ngo mana umuhaye inkwano yaruhuka gatuza numva mubi inkwano sindimo mubasengeye kuko nta none ari bwatangire kurambagiza mana umuhaye inzu mana muha amafaranga y'inzu numva mubakeneye inzu sindimo n'ubundi ndari nganje ntawe ujya yinyishyuza numva navuze ngo mana umuhaye inkweto nawe yakwambara nk'abandi mpita nibuka ko izo nambaye zacitse munsi ndavuga ati mana mbabarira uzime aho ni njyewe uzinkweto zacitse munsi kiba ari ikigeragezo neno hari ugiye usura abantu ugasanga ni ugukuramo inkweto harimo amatapi Imana ishimwe abakire benshi ntabwo bagishyiramo amatapi ahura n'inzu yose basigaye bashyiramo amatapi angana n'ameza mwarabibonye ko aribyo bigezweho angana n'iki n'ameza ariyo amatapi yabaga ahuye n'inzu byari ikigeragezo nenaho basura zaraturitse munsi rero hari sisiteme yo gukuranamo inkweto n'isogisi kuko n'ubundi kweta amasagisi aba yaratabutse amano ari hanze mbese ni ukwambara isagisi urireba hano ariko amano ari hanze mu nkweto niyo kibaza ukuntu uri bukuramo inkweto amano agasigara inyuma y'isagisi ugahitamo gukuranamo inkweto n'iki n'isagisi bikaviramo iki ikibazo rero haba mu mvura ugira ngo wateye amahina ndabeshe abantu bambaye inkweto zacitse munsi ibyondo birazamuka bigafata ibice inzara ukagira ngo wateye iki amahina mu ivumbi nabyo hagati y'amano mu gihe cy'izuba ubona ivumbi ryazamutse rigahura n'ubushyuhe bigatutu bikara gusura abantu bikabarekeje abantu bamanyanye inkweto n'amasogisi mwihangane Yesu ari ku ngoma si mwebwe mwenyine byabayeho nanjye byambayeho numva arasenze aravuze ngo mana umuhaye inkweto byamubera ndavuga ati mana nanjye ndazikeneye mana muha agapantaro yambare nk'abandi ku mutima ndavuga ati mana ni njye ukeneye ipantaro muri abo bose muha n'ishati nawe yambare mpita mubwira ati mana ku mutima ariko sinavugaga nyibonye najya nyitera ipasi najya nkambara ishati irimo umukunjo nkumva uko bimera numva aravuze ngo mana n'umukandara mpita nibuka ko ari imigwegwe nahambirije mpita avuga ati n'imikandara ibiri itabuzeho mana mpita nirwanaho mpita mvuga ati n'imikandara ibiri itabuzeho 2007 none ije ejo bundi nta kwezi kurashe kandi nuzajya uri imbere y'Imana karabaye nani mwongere kuyazana hano
ubu byatuma bamaye isaha yo kwigisha mitamara amasaha atatu kugira ngo muyaza nimwongere kuyaza ariko ayo ndayajyana mu ihanga nimwongere kuyaza mudatuma nica isaha muvuge ngo Imana imuhe umugisha buri muntu agira uko yarezwe n'uko yahamagawe ariko n'imikandara ibiri itagize gute lera Luka yagendanye na Pawulo ariko misiyo ya Luka kwari ukugenda avura Pawulo inzira yose Imana ikumpere Luka uzajya ukuvura muri uru rugendo kandi atari uku kuvura mu ruhande rw'umubiri gusa no mu buryo bw'umwuka igihe ucitse intege akagukomeza akavuga ngo iyabanye natwe turima iyabanye natwe cyagihe humura Filipo we n'uyu munsi hari ikiri bukore mama Suza ibuki yabanye natwe cyagi Luka tukomeza mu buryo bw'umwuka atuvura mu bugingo kandi no mu ruhande rw'umubiri nabwa katuvura shamba rya mbere misiyo ya Luka yandika iki gitabo kwari ukugira ngo yemeze ba Petero yemeze intumwa yuko Pawulo nawe yahamagawe n'Imana bibutse ko ibitangaza byanditse muri iki gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa Petero yakoze birangana neza n'ibyo Pawulo yakoze bishaka kuvuga iki Luka yandika yaravuga ngo ndabizi ko Petero kunena kukubwiriza abanyamahanga ariko Petero we harya ngo wavuye mu nzu y'imbohe ngabitorero bari kugusengera ngurangije usohoka mu nzu y'imbohe mu gitangaza Pawulo wese ntibamufunganye na si bari mu nzu y'imbohe bakaririmba imiryango igakinguka ibitangaza byabo birangana kandi byose birasa harya Petero we ngo wazuye Tabita Pawulo wese niyasima yigisha butuka gasinzira kikubita hasi agapfa na wakamuzura ibitangaza byabo birangana harya Petero we ngo wagenze hejuru y'amazi wese ko yagenze mu kanari gita iyo Yesu atahaba niwari kurahama burya Pawulo ne bamutwaye munguge bagiye kumufunga agiye gukomereza mu rukiko urukiko rw'ubujurire bw'i Roma bahuye n'umuhengeri ngeze aho twasomye ngiye gusoza bageze mu nzira bahura n'umuhengeri ngingugira sekurira meneka ngo bagiye kugwa mu mazi ngo abasirikare bagambirira kwica imbohe kugira ngo zidacika ngariko Imana ikoresha umugaba mukuru w'abasirikare bari muri ubwo bwato ngazana ibitekerezo bitatu ngaruka ari ukugira ngo agwabize amwaze data gira abakoresha imigambi ya Satani mwari ubusirikare wari ushinzwe kubaza imbohe kubazwa iby'imbohe niwe wateguye uko bagomba gusohoka mu bwato Petero ngo arye uratambuka ngo igicucu cye kigakiza abarwayi Pawulo n'abasengera imyenda bakayijyana bakayirambika ku barwayi bagakira yandika iki gitabo Luka yacyanditse kugira ngo yemeze Petero n'izindi ntumwa ko Pawulo nawe yagize gute yahamagawe Imana igira ibyikora kugira ngo n'abatemeraga bemere ko ahamagawe ugabo w'abasirikare bari mu bwato aravuga ati hoya mwibica ariko haleluya ngo kandi Pawulo nawe ngo yari amaze kubabwira ngo rega muhumure ari mu mapingu abandi bafite intwaro abandi ni abacuruzi kuko n'ubwato bari bateze bu
uri mu kazi hari harimo abacuruzi hari harimo amarestora hari harimo utubari hari harimo byose bafungiwe hasi mu bwato hari harimo abakera rugendo hari harimo abanyemari abo bose bari mu bwato batangiye kwibaza babonye ko bapfuye birange ngo umwuka araza nka maneko yongorera Paulo aravuga ngo mutuze mwese nta numwe uri bupfe twese turakira batangira kuvuga ngo ni wa muyobe wakurikiye Kristo murabona twakira gute abasika bati hubwo mwicizo mbohe birangira atagira numwe uducika ngo Imana ikoresha umugaba w'ingabo uri muri ubwo bwato aravuga ngo ngize igitekerezo jambo rya mbere abazi koga mwirohe mu mazi hari icyo umukozi w'Imana yavuze muhumure ntacyo mu ngo abazi koga birohamo ngo barambuka bafata hakuri ijambo rya kabiri abasigaye yemwe mwe mutazi koga ariko nkurikira abazi koga mwirohe mu mazi mwoge mufate hakuri ariko hari nabandi basigayemo batazi koga namwe nimufate imbaho zamenetse kuri ubwo bwato namwe mwambuke mufate hakurya ngo nabandi bose basigaye ngo bambukira ku bindi bintu tambaze ibyari byo hari harimo ibijerekani harimo harimo abacuruza amapine ngo hari harimo nibipine hari harimo nibidomoro ngo nabyo babyogeraho ngariko bose bibiri yatubwiye ngo barambuka bose bagera hakurya amahoro ijambo nakuzaniye uyu munsi nakuzaniye ijambo rivuga ngo Imana iracyafite ubundi buryo dusengera kandi uburyo bwanjye si bwo bwawe uburyo bwawe si bwo bwa kanaka bazi koga nibambuke kandi harimo abose badutangayo twarize hamwe twarize hamwe narabarushaga amanota ariko baroga bakabona mbere yanjye Jovuze murabyumvishe ariko nawe nubwo uburyo bujya bushira uburyo bujya bushira uburyo bw'amafaranga ku buzima bujya burangira kuri konti ariho na famiye ifita yandi ariko ku buzima bw'amafaranga karangira ntagira icyakora abaganga bakakubwira ngo byararangiye bakwereza ibizamini byawe by'inyama zo mu nda bakase cyangwa ibyo ku matako cyangwa izo mu mutwe bakazohereza mu Buhinde no mu Burusiyana ntumbaza niba ari na Vietnam ntumbaza aho babijyana bakabasubiza ko kanseri yarenze bakakubarira n'iminsi aho ku bantu biba byararangiye n'ubutunzi bukarangira ukajya ushonga madamu wawe akureba umwana akakunanira bikarangira akakubana ikobo yakakubana iji agatuza kajya karega umwana ukumva arakubwiye ngo vie ku mugoroba tuze kuganira ibaza umwana akubwiye ngo ku mugoroba afite gahunda tuganire vie wabigenza ute none ari utangiye kujya guhamagara akaguha gahunda y'umugoroba ko mugomba kuganira abantu bakabona ko byarangiye ko byashize umugabo akajya gukubana ikobo ibari dufite n'abadamu rero babaye abantu mbese ba ntago muzi ibibazo twakira muri biro umugabo araza muri biro akicara akahita papa Filipo bimeze gute papa Filipo komera ihangane Yesu arahari akimeze atyo na nyuma y'iminota 15 nayo uri kuvuga yose yashize pasta ndananiwe ukagira ngo yade bamutereje cyamunara ukaje kumva ngo namburambagije ntana boda boda iwabo ndabu bakira muhigishalo ubwito iwaje kawo muryango ugashyiraho ridongure kamajwi yagabanyuka bari ku muhanda batabumva ndirora pasta ndananiwe kate nanje rambikofe tu uburi ry'umusomera muri bibiri bwose uwo wa musomera ngo ahirwe uwihanganira ibimugerageza
wa musomera se ngo kuko umwami imana azatabara uwo mugabo wa musomera sati humura haracyari ibyiringiro wa musomera se ngo na igiti cyaba cyaratemwe kizongera gishibuke azakubwira ati Filipo watuyoboye yagiye abisengeye Charles watuyoboye ahangaha yaraduhamagaye twicara hano muri biro Yohana wa mushumba wa undi wayoboraga paruwasi yatwicazanye n'imiryango nta kitandananiwe kavuga ati mana nagiye kera kubusa kabisa aho ngaho wananiwe imana iracyafite ubundi buryo tumba zuga haribwo ariko imana iracyafite ubundi buryo kibazo ufite ntago nkizi mana yakuntumyeho ngo kubwiraga iracyafite ubundi buryo urabona byarangiye Kandi wahamagara warajuriye wageze mu rukiko rukuru n'umuvunyi arakubwiye ngo ntago ndi kubyumva neza byararangiye ariko Imana iracyafite ubundi bazikoga bagutanze kandi bagutanze no kumbaho barambuka bagerayo ariko hari ibindi bintu byavuye mu bwato ngaba gatatu bambukira mu bintu bitandukanye nawe ikintu cyawe kirahari ababyumvisha imana ibaho umugisha ngo hazi ibindi bintu bivuye mu bwa humurizo kwegereye umwijwe rutuje umubwire ngo humura ikintu cyawe cyo kwambukiraho kirahari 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 wakwambukiraho ugakora ubukwe nk'abandi wakwambukiraho ukagira amahoro nk'abandi ugatuza ukaba umudamu nk'abandi byakunda Ariko haleluya. Kamwe yaduhaye ubuhamya n'umukristo wanje. Naramuyoboye kuri ADPR kiruhura. Sengereza umudamu adakijijwe umudamu arihangana igihe kiragera arahukana. Kiwabo mu mutara. Jeze mu mutara w'umudamu arakizwa kiri Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza ngo bakora amasengesho basengera wa mugabo we n'umushumba Imana irababwira ngo bahaguruke bashaka amajyepfo ruhango bumve ko ari icyo cyerekezo gusa ngo batere haleluya eshatu zira haleluya mutera ngo abatabizi mujye mubare kujye uyitera unatitire bicaho bya gaci imana ikureba ibyo ukoze hari abashyira muri logique mujye mureka bayishyiremo hari igihe wahabura igini rikaba rizazengeye bigacaho bya gaci bashakisha ngo amajyepfo ndebera umushumba uyoboye paruwasi imidugudu igeze kuri 18 amatorero 18 akubiye hamwe iwacu tuyita paruwasi ahagaze n'abamama ngo batatu umugabo n'inda ngo batere haleluya ngo muze kumbaza n'ubutambo sabantu bagirira ino hari aho numva ngo bashakisha amajyepfo ngo ruhango ngo bumva naho ngaho nti haleluya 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 ati muyasoze mutaharakishijwe murumva ibyo bintu bifatika ariko muri haleluya imana iracyafite mu bundi buryo muri haleluya haracyari mu bundi buryo
Izo harebe yabamaze kuzitera iryo joro ataha yasinze nkuko bisanzwe kageze mu rugo atangira gutekereza ku bana be katangira kubatekereza ngari kubu ibyubahiro mfite ntari kumwe n'abana banje ibyubahiro mfite ntari kumwe na madamu wanje no haleluya zatangiye gukora mani shi haleluya zirakora we ngirira ukwegere ngo zirakora Ziriya haleluya zirakora zirakora ko nyirasenge afibwa bibugande haza gusura umuryango nk'abana batashi hari mu kiyova atereka nje kureba shangazi ahageze ngo ni umukecuru wakijijwe kera w'umuporoso aramubwira ngo mwana timani shim tibakanaka na bakanaka barangije urugendo barwanira igihugu ariko nshimye imana kukiriho mu isengeneza wanje ngafata bibilia na urabona bibilia y'abakecuru ku nibikuze ngarayimuhereza aramubwira ngo iso yampaye inka ngarika inka so yampaye zose musaza wanje ari wese ngo zose ziri muri iki gitabo ngicyubahiro cyose kiri muri iki gitabo ngamafaranga yose ushaka uzaruhashaka ngo yose ari muri iki gitabo akugo haleluya zazatangiye gukorara mwene nayo ngo mu papa hano yicaye ngakajya vuga ngari kubukoko uyu mukecuru ndamucika gute numva ninyotije tangira kwishyirisha mosone ngahita yitaba ngo bijyanye nakazi ati murumva yuko mu byakazi kabonetse ndagiye ngahaguruka gira ngamucike mukecuru aramwati garuka ngo agaruka kugira ngo atababaza nyirasenge ngamufata mu biganza ngo sezera ngakimufata atangira kumusengera ngo yakoresheje ibyo yize byose ngo yiyakuwe mukecuru biramunanira umukecuru yamufashe ngahubwo aramanuka arapfukama ngashiduka yatangiye kurira ngo umukecuru arahaguruka mu ntege nke z'umubiri ngamurambikaho ibiganza aramusengera avaho yakijijwe uwo munsi yakijijwe umwuka wera nka maneko aramanuka ajya iwabo mu mutarahamwe umugore yahukaniye n'abana bari mu masengesho ngo maneko ahitaze arabongorera ati kanaka araje aje gucyura umugore we kandi mumumuhe nta bindi buracya ngo yatse imodoka arajya gucyura umugore we bari bafite amakuru avuye mu ijuru ubu babanye neza ni umukozi w'imana ni umuvugabutumwa avuga ingendo za Pawulo ndaza kuguhuza nawe azaza bubihera ubwo buhamya we yabubaha mukabyumva kuruta uko mbuvuze imana iracyafite ubundi iya mugabo wawe nawe byashoboka ubona byararangiye imana iracyafite ubundi buryo nigeze ninjira mu kibazo gikomeye muvuge ngo kagira inkuru dore ko nzi kuyabara ariko meza akijijwe ajya mwije mana twari turi gusangira ambwira ngo ngiye kukwiyereka mwana wanjye uzajya umvuga warambonye umpamyu nzi ndavuga ati amena igiye kumpa akazi n'ibifaranga nzajya nyivuga nanjye mfite akazi kaza n'ibifaranga sinamenya rero kunyereka ko imana ibyo ari byo naho byari bikaze aho nari ntuye muri iyo karitsiye ngiye kumva numva abantu baraje barakomanga mbona n'abaturanyi bari kumwe n'akandi kana k'imyaka nk'irindwi karaza aransuhuza nasi bite ko mutugendereye nijoro ati nta kibazo ati nuko twari tubasuye twabaga muri karitsiye turi abasore barongera ndanabaherekeza nari maze gukizwa ndi mu muriro wo gusenga mu butayu cyangwa ariko imana nari maze iminsi imbwenge igiye kunyereka sindenze gato numva nanone aragarutse mbagejeje ruguru y'inzu ngo wafatiye umwana ku ngufu ndavuga ati karabaye ibi ni ibiki noneho abaturage baba barahagurutse ati wibeshyera murokore wacu
tujya kumurenge tugiye kwishinganisha utabate atazana kubeshyera tugende uje kwishinganisha tugiyeze kumurenge n'ukuri kw'Imana ngiye kwishinganisha ngezeho bwari bwije ngo na opeje hari barambwa ngo none no burimo hari ya mu gitondo turekure kure rero kujyamo ngo burimo hari abaturage bose umudugudu wose wamerekeje uzi burgiyemo hariya bugiye muhari ranyereka kabisa opeje araza mu gitondo kori dossier parike kori do kanda kana barakabazaga uyu niwe kadogo niwe wakuguraga bombo niwe wakuguraga biscuit ibi byonyine gusa nta kindi uku ubundi baravuga ngo utaranigwa garamye agira ngo ijuru riri hafi iki cyaha cya viole ntavo kakigira uburana n'itegeko nta nubwo uburana n'uwo mwafa n'uwafashwe ku ngufu hari amategeko murenge mwana kwa muganga dose nange parike diregite parike niwe mu bushinjacyaha harya mu rukiko ndavuga ati kandi ibitirika Yaya ikigeragezo Imana ishaka kwigaragarizamo ibitirika nta nubwo inarara akazi cyo giye gakorwa neza nanga batanga buhamya bandenganura bamperekeje ku murenge bahagera sukuzuza dosiye sari ki uzuza ibyo bavuga babyandika nanjye nisobanura bandika ariko parike cyu babigeze mu rukiko ye baba we hari iminsi bita 30 rero muyikinisha mutayizi muyikinisha mutayizi ku munsi wo kujya gusomerwa 30 jours kandi umushinja cyahara gushinja ukajya ureba ko ari aho umuzi kavuga ati umuntu twigeze duturana se twaba tuziranye nge nozaga imodoka rese naba naramwogerezaga imodoka ari hakaba harabuze mu rufunguzo rw'ipine ajya ndeba ko ari umushinja cyahara gushinja Nejo bundo kibase jo bundi yasigiye imodoka riburamo flash cyagenze gute ariko Imana iracyafite ubundi buryo bari abantu bafunzwe muri mabusa barimo abantu baza amategeko mwicara bakiguru banza barara biga imanza babasobanura uko bazaburana badafite abavoka nge nageraga kuri uwo munyamategeko twari dufunganye ati numvisha bakwita murokore agashyare muvuga ngo kagira inkuru ninjiranye bibiliya muri gereza muri sitasiyo ya polisi ninjirana bibiliya ninjiranye bibiliya mba nkubitanye na konsi ahita kubaza ngo barakubeshyera kuzira iki umuntu wese winjiye simbifurije kugerayo ariko umuntu winjiyeyo bamwakirije ijambo rivuga ngo barakubeshyera ko wakoze iki ndavuga ati barambeshyera ko nafashe umwana ku ngufu abandi ngo nibyabirokore na bibiliya byabo bantu bahita banyita izina murokore viole Neno babagemuye ibiryo saa sita bari bakigemura ubwo konsi ahita afata umuntu umwe basohokana bakajya kuzana ibiryo bya mabusu bagemuye akajya avuga ati murakora viole guna tujye kuzana ibiryo mwana byaje ibeshye wange kuryita base mu kigeragezo nta wisobanura cyakoza mu gihe cyashyizweho cyo kiraza kikagusobanura ukabumwe Nenona ajari mbere yuwo munyamategeko rero yarakiza namubwira akata mbwira ngatirega weho ni 25 cyangwa burundu atamahirwe nuke mapro zo kwa muganga zaza zigaragaza ku mwana atagize gute atafashwe fakati koko mana uko ni kunyiyeretse koko ticyakoza uzitware neza ndabona nibwo bwa mbere ugiye kujya mu rukiko uzajya uvuga baguhaye umwanya uramenye nta uvugira mu mushinja cyahaye ibingibi uroko bukuryo kiriza byo kwiriza nta utera imbabazi aho mfukamye ku mugoro wa buri mugoro narasenga nkavuga mana ntago nzavuga batampaye umwanya ariko bazampindirira umwere nzatera haleluya eshatu fungwe nzira ko nateye haleluya mu rukiko ariko bicaho byagaciye urubanza barabisoma rero muri uko kurusoma
nari nagiye ntwaye igitabo cy'indirimbo kuko umutima warateraga ukawubona mu ishati mpagaze gutya imbere y'abacamanza ku rubanza n'inshuti teje nayirwamo n'ubushinjacyaha karere ka Nyarugenge kwafashe kana kamwene runaka w'imyaka itandatu dushingiye ku iperereza ryakozwe na sitasiyo ya polisi y'i Nyamirambo dusanze Niyonshuti Théogène arenga ibaze uko byakiriye wibaze nge wari uhagaze aho ngaho nateye haleluya ivanze n'inzara ivanze n'ibyishimo ivanze n'umubabaro haleluya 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 perezida w'urukiko ngurongera kuvuga tutaguhaye umwanya hari itegeko riguhana mita nceceka ndavuga ati kizima nuko nishimye ah haleluya mbabarira umbwire abantu nka batatu ngo Imana iracyafite ubundi buryo tubwire data adushyirireho uburyo bwacu mu izina rya Yesu amen dukora